None se hari igihe umukobwa muba mukundana akajya aguha ku bintu gakeya gashoboka ngo kugira ngo utazamurambirwa? Ibyo bintu wowe ubivugaho iki? Sha rero, ntabwo umusore, nta musore ujya urambirwa umukobwa. Ahubwo nimba uri umusista, fata umusore umuhate saa sita, mu gitondo na nimugoroba. Nagera mu bandi ba baby bro, azayumva nta buryohe, nta kigenda, nta n'ikintu ashaka, nta gucemba, nta mupura ashaka atawusabwa. Reka, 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 reka. Ahubwo ngo inzoga yongere yitahire, agaruke iwawe. Nk'umukobwa rero ushobora kukubwira ibyo ngibyo, we ngo ye kuguha cyane ngo atakura, ngo utamurambira, ngo utazamurambira, ni iki kiba kibyihishe inyuma kuri we? Ewe, ahubwo we hari ukuntu umukobwa nanone si uko wenda we nawe aba abishaka, ahubwo uba usanga afite utundi duhungu ku ruhande twinshi. Kuko hari ukundi uba ufite agahungu kamwe ucembesha n'akandi uri bucembeshe, hari ugeraho ukananirwa. Kuko kundi usanga umuntu muryamye ukabona nta bushake afite. Bikaba ngombwa kuvuga ati: "Ndaguha gakeya," bitewe n'uko yabihaza ahandi. Aba yananiwe nyine, aba yabihaza ahandi. Ahubwo wa musore we, nubona umukobwa umeze gutyo, ujye utamubishingwe.